Bakunzi ba Military Advisor 250, nongeye kubasuhuza kuri uno mugoroba. Ikiganiro cyo ni ubujyanama ku bworozi bw'inkoko. Ku kiganiro cyatambutse nari nababwiye ko ejo tuziga akamaro ko korora inkoko. Nk'uko mubibona ku mafoto rero, ibi ni byo tugiye kureba. Mbasabye subscribe kuri Military Advisor 250, kunyandikira kuri 0788960726 kugira ngo ubashe kujya muri groupe ya WhatsApp. Ikindi ni ukugira ngo kandi ubashe kuba wagisha inama mu buryo bukoroheye. Ntabwo turi butinde, imimaro ni ikurikira cyane cyane, uretse akamaro ntagereranywa k'amagi n'inyama z'inkoko ku buzima bw'umuntu kubera intungamubiri zibonekamo. Amagi n'inyama bishyirwa ku isoko bigira uruhare rufatika mu kuzamura ubukungu bw'umworozi ndetse n'ubw'igihugu muri rusange. Nk'uko mubizi, buri wese, aba umwana uvutse akenera igi kugira ngo agire intungamubiri zuzuye, umuntu mukuru ni uko, ndetse n'inyama. Ibi byose biri muri ibi mu by'akamaro ko korora inkoko. Ntabwo ari ibyo gusa, nukora subscribe, ugasharinga, ugakora like kuri Military Advisor 250, biradufasha kuko bizatuma hazajya hatambukaho ibiganiro byinshi uko tuzajya tugenda tubibashishwa. Dukomeje turasanga akandi kamaro ari ak'ifumbire. Ifumbire nayo ifasha mu mihingire. Abahinzi borozi muzi yuko iyo ufite ifumbire umusaruro wawe wiyongera. Ubwo rero ifumbire y'inkoko ikungahaye ku myunyungugu kandi izanira amafaranga umworozi kuko ifumbire mu buhinzi ikenewe. Ifumbire mu buhinzi irakenewe kandi umufuka umwe w'ifumbire ubizi isaha ngire ngo ugeze ku 5000. 5000 rero, niba ufite inkoko yenda 200, 500, urumva ziba ziri buguhe ifumbire ifatika, biba biri buguhe ifumbire ifatika nk'uko tumaze kubona ko ifite intungamubiri zihagije ku bijyanye n'ibihingwa. Ubwo rero mworozi, ndagusaba gukurikirana aya mahugurwa se cyangwa ibi biganiro tugenda dutambutsa kuri Military Advisor 250 byerekeranye n'uburyo wakororamo inkoko cyangwa se uburyo wavugurura ubworozi bwawe bw'inkoko. Ntugire ubwoba nubwo waba udafite igishoro gihagije, inkoko ushobora guhera ku nkoko imwe ukayihereza amagi ikayaturaga ikaguha igishoro se cyangwa itangiriro ry'ubworozi bw'inkoko. Ntago bisaba ibintu birebire. Dutanga kandi hari n'izi inkoko za saso, cyane cyane nizo ziboneka mu baturage, ntago zihenze, wegera abafite ibiraro, wegera Uzima Chicken ikagufasha, ikakudeliveringira inkoko ukazorora kandi ukabasha gukungahara ku mafaranga, ku mirire n'ibindi n'ibindi. Tudatinze rero, ndabashimiye kuba mubashije gukurikirana iki kiganiro. Iki kiganiro cyatambukaga kuri Military Advisor 250, ndabasaba subscribe mugasharinga, nurangiza gukora subscribe uzakande kuri kariya kazogera kugira ngo buri video tuzajya dushyiraho ujya uyibonera igihe. Ndabashimiye rero, ubwo gahunda ni kuwa mbere aho tuzaba tureba uko twakwitorera umuyobozi utubereye. Gahunda ni ku gipfunsi, ndabashimiye mugire umugoroba mwiza. Murakoze.